Natwe. Kandi aho wari uparitse. Ariko turika, mwana wanjye. Papa yarahagaritse, niwe yarahagaritse. Ibi ngibi uba uri Iyi nayo sha, uriya mwana kabisa mbona hari igihe tuzagerana sha, nkamwongeza n'amafaranga pe, menye ibintu kabisa. Ariko si ubundi buriya sha, twika we, ndaza kukongeza kabisa, kuko mba mbona ibi bintu nuguma kubiteka gutya, uko byagenda kose. Aramutse aje agasanga kamugi ndimo ndakomba isafuriya, indimi z'amahanga zose nzidudubiza. Ariko se ubu byakitwa ikira? Ariko rero kano gasosi sha, njya ndeba nkayoberwa n'ubwoko buriya gakorwamo. Nshaka amabara y'ibirungo twika yaguze cyangwa yakoresheje. Touch Entertainment. Yeah. Ni za ngoma zirambye nka Diamond. Ariko rwose twika we, rwose nawe nayobewe ikirungo ukoresha. Ariko si ubundi buriya, Njya mu isoko ngo nyishake nkihahire, nkanakibura rwose. Rero niba nzagikura hehe? Niba yarambwiye ngo gikorerwa niba ari muri Saudi Arabia. Bonjour. Umeze ute se? Urakomeye? Amakuru yanyu sera? Mwakihangana mukaba murebye ko mwicara ahangaha. Nta kibazo. Amakuru y'iki sera? Cyane neza kabisa. Hakurya iyo ngiyo muri aho ngaho za Gasogi. Nta kibazo. I Gasogi imvura iragwa. Nyine i Gasogi se muri aho imvura iragwa? Iragwa, nta kibazo. Natwe. Kandi aho wari uparitse. Ariko turika, mwana wanjye. Papa yarahagaritse, niwe yarahagaritse. Ibi ngibi uba urimo ni ibiki? Ese papa si we wari ugafite? Si we wari ugafite? Ko wasaze? Ufite se w'igisambo? Ni. Umva, ntabwo ari ubusa. Se yaraguhishe. Ntiwibaze impamvu kano Inshuti gasosi. yawe. Wa mbwa we, tuzajya dusangira nurangiza numbona Kano iwawe. Kano gasosi. Uragaragaza. Umva nyine, mbanze mubwire kano gasosi. Oya. Uzi impamvu se mba nkubonye kano gasosi nkagashyira hariya hirya? Kariya gasosi Kazane. gakorwa mu ifu bita gorirosi. Kazane. Noneho Kazane. oya, ba witonze. Mwana Umva, sangira. twika mwana wanjye, oya, usigaho uramenye. Urumva, gakorwa mu ifu bita gorirosi, kandi iyo fu ngo ni gorirosi iribwa n'abantu batagejeje ku Urumva myaka ukuntu papa 25. abeshya da. Gakorwa mu ifu bita gorirosi, kandi ntabwo ijya iribwa n'abantu batari hejuru y'imyaka 25. Ubwo rero nawe niyo mpamvu nari nitegereje mbona udakwiriye kuza kujyaho kugira ngo utaza kuba byagutera ikibazo. Ye, ngiye ko nyijwaho. Oya, Ko nyijwaho. wowe se niba warabaye inkora gusa, nawe uragira ngo se n'abandi bazajya bagara nkawe? Ahubwo. Oya, uragira ngo n'abandi bajye bamenya nkawe? Abana Twika, bo. ndavuze ngo jya mu nzu, jya mu nzu wa mwana we. Eh, Ntukumvirize nyirukana. ibiganiro by'abantu bakuru. Si ibiganiro Ntukumvire byawe. ibiganiro by'abantu bakuru. Aha, None se mwari mumeze mute rata? Dore muruguyemo, dore nta kintu dufite. Ntukishinga amagambo y'uriya mwana. Uriya mwana wanjye yarananiye, buriya yarwaye mu mutwe, yarwaye ibisazi. Igihe nakubwiraga ceceka, ceceka, twika wa mwana we, kandi wa mwana we uranze urananiye, yarwaye mu mutwe buriya. Igihe nakubwiraga ko nagiye kwa muganga hahandi bavurira ibisazi, iyo ngiyo za Kigali, niba ari ntuze, niba ari hehe, hahandi bavurira abasazi. Oya, ntabwo ngaragaye. None se ni ryari utambona? Kuva twamenyana ni ryari utambona ku buryo Tuzajya wumva dusangira icupa. Oya, ntabwo ikibazo ari ibyo dusangira. Ubundi se uko ubizi wamburanye iki? Wamburanye iki? Oya, tuza, ubundi wamburanye iki? Muraho, muraho neza kamara. Muraho, muraho, muraho. Muraho. Natwe turaho. Amakuru yayo. Ese ko numva rwacitse, bimeze bite? Oya, n'uyu muhungu yaje kureba ka gahungu kanjye. Ubwo duherukana nakubwiraga ko nagiye kukavuza ahandi iyo za Kigali, kararwaye uburwayi bwo mu mutwe. Arwaye. Ariko mwana wanjye, wazagira uri bahandi so wa mwana we. Ako Uriya se mwana wa yarwaye mwana ibisebe. Uriya mwana yarwaye ibisebe. Mbese inshuti yawe Abaganga imeze barambwiye ite? ngo nzajye mukubita urushyi. Inshuti yawe ko yabuze? Inshuti yanjye nayo ngo yagize ibibazo, iherutse ngo kugira ngiyo ngo mu ndege nanjye simpana, yarangije ngakora impanuka mu ndege. Ubwo rero nanjye numvishe ambwira ngo mu ndege, niyo mpamvu ubona ahora yiba. Ese sha, uru rugo nduvuyemo ko? Uru rugo nyine urebye hari agasosi, nyine urebye uru rugo habuze gatoya, haburaga nk'iminota nka 30 yonyine ngo twika. Mwana wanjye, twika, twika. Ngaho zana intebe sha, ariko usubire mu nzu utazajya utera abantu amabuye. Ndabizi ibisazi byawe. Niko none se mwebwe iyo ngiyo iwanyu mumeze mute? Urabizi rwose ibintu ni mu nama. Ngaho tebuka sha, twika. Ibintu birahari. Uzane umushyitsi intebe, nurangiza ujye no kuri butike urebe ko hari ikintu Yego rwose. Zibabambuye. Yego rwose. Nabi, ubu se amafaranga 15,000 ngari muri n'abantu? Ejo bundi nagiye. Yego. Yarwaye. Genda ujyeyo. Murakagira inama. None ndavuze ngo twika we, genda ujye kuri butike, nurangiza ubazanire byeri 5. Ntabwo najyayo. Ubabwire Bamenye. baze baguhe nimero yabo ya Oya, telefone. ntabwo. Ndayabishyura kuri nuzi, ndayabishyura kuri Ushaka undaza ubusa. ndayabishyura kuri simukadi. Ntabwo njyayo. Genda ubabwire wa mwana. Ntabwo njyayo. Wabonye wa mwana mba mubwira ngo yarwaye Ariko se ibisebe, rero n'amutima akanga kugenda. Nagenda, amafaranga nyafite kuri nuzi, amafaranga nyafite kuri telefone ye. Ntabwo nabambuye 15,000 nsigayemo kuri N'umuhungu butike. wawe ntabwo avuga ukuri. Oya. Nanjye maze Yee. iminsi numva bakuvuga ko ugira ifi wambura. Oya, ntabwo ari ukwambura, ntabwo ari ukwambura. Kandi wambura. Umva, yewe, n'ibindi. Kakurambura. Kandi dore wa mwana arwara ibisazi. Ubwo ni Wa mwana mugenda. ujye mu nzu ntigirayo, genda ujye mu nzu n'ibyo bisazi byawe. Urankubitira. Ndagukubita n'ubundi rwose. Yewe, ndigenda. Urwara ibisazi. Oya, ndavuze ngo jya mu nzu rwose. Oya, umwana urwara ibisazi ntabwo none se buriya mube mwihanganye gatoya, ndaje nishyiramo simukadi, ndaje ndafata simukadi muhamagare uriya muntu wo kuri butike, buriya ni inshuti yanjye. Kuri inshuti yawe, ako uzagabanya ideni. None se ubu 15,000 Kubana neza mbarimo? ni uko utagira ideni. 1015 mbarimo nibyo byatuma uvuga ngo ndambura? Kandi Ubu se ko nari mbarimo 7,000, simba asigaye 15,000, narabibahaye. Ejo bundi nari mbarimo 7,000. Erega uri imbwa nuko urara. Namaze, ariko nanga indi mbwa ngenzi yanjye ibinyibutsa. Kandi buriya uzajya wibuka ko umuntu iyo ashaka amahoro yubaha imbwa. Amadeni Oya, utungira rubanda. umuntu iyo ashaka amahoro yubaha imbwa. Ubwo nawe guhera uyu munsi kuba uvuze ngo ndi imbwa, ujye unyubaha, ujye unyubaha. Kandi nawe papa uratuka. Kandi wa mwana we, uri Uratuka imbwa. abashyitsi. Ndavuze ngo jya mu nzu. Ntugatuka. Kandi wa mwana we, urwara imbwa. Oya. Kandi wa mwana we, bashakire ukuntu mbagurira. Wa mugabo, Murabizi muri twigendere. None se ko mugiye n'abagura iryo cupa ryanyu? Oya, nimube mwicaye, ba wicaye, dore agatebe, ba wicaye, mube mwicaye, mube mwicaye, mbanze njye kubashakira biriya. Nzagaruka. Muzagaruka, nimugaruka nta kibazo ngiye Mukomere yanyu. cyane dore. Ariko rero, ariko muba mutegereje ngo mbagurire byeri, muba mutegereje ngo bababyeyi yanyu di. N'ubundi nimugende. Ubundi se mwari muje gushaka iki? Uyu mujyi turimo ni uwo kwirirwa muhurumba, ndabiyamye. Nimushaka nimuzanagaruka ahangaha. Twika we, garuka hano, ngwino hano bambwire. Niko iyo wifata ukanteza abagabo bagenzi banjye, warangiza wabona ndi kwirira kari agasosi gakorwa muri gorirosi, Ese ko nari mbonye wikanze? warangiza ukazana agasafuriya. Nari Waba mbonye wumva udafite wisubijeho isoni? kandi byari bikize. None si ibyo ngibyo byakurebaga, kureba ibikureba wowe kareba ibirori bihise. Ntabwo nari mbizi. Niko Ntabwo ngaho nari mbwira, wabitewe n'iki? Ntabwo nari Bya nari bisazi mbonye byawe byari bihagurutse. Oya. Ariko twika, niko twika mwana, niko ubona koko.